Ne papa, ça va. Umuntu w'umusaza uragenda uri gatabombo yo kugati wasamye mu muhanda ibyo bintu nasava wanjye uziko atabikora ubwo ntasoni biguteye koko ngo giye ikigari ikigari se ndakubwiye ko abameze bari ndimba reka nkubwire ntago ari ikigari ugiye ngiye buriya ndebe imbwa rwose igitamira ibwabwa rya mbere nkavuga ntiravamo umusega cyangwa iravamo iki aho ugiye nahamenye nahamenye ntago ugiye ikigari wowe Ni izina ry'Imana mfisa sita ntari isambusa cyangwa isoke ntago ugiye ikigari nje ndakubwiye ngo imodoka uri bururukemo urahita ubona ndi kurize kujyana mu kigongororamuco njye nkubeshye se do